Ariko siko mbose Titi ni indangamuntu yanjye. Hari ukuntu Nyambo Titi cyangwa se Titi Nyambo. Uziko mwafashe njyewe na Titi mukatugira umuntu umwe, tutakiri abantu babiri? Come on. Kubw'izo mpamvu rero, iyo numvishe ngo Nyambo y'iwacu n'ubwo na Titi w'intwari nzi, ntago bingwa nabi ku mutima. Ufite niho nashakaga kugera. Iyo babivuze rwose ntago bingwa nabi ku mutima. Ni kubw'izo mpamvu nta wuntumye, nta wugize n'ibiki. Nyambo, ntarondogoye, byabayeho. Urebye twari dukina ziriya filime za Yesu bakinaga kuri Noheli. Nkakina nawe ngo Bikira Mariya, ngo ndi kubyara Yesu. Ariko wamana umuntu aranitegera, yakwigira ahantu muri vacation, ngo buriya ngo afite ikigabo ngo cyamuhamagaye, ngo ntabwo yakitegera. Come on. Kandi ejo bundi wagiye i Dubayi, uzi ko n'ikigabo bagishushanyije ngo cyari n'igisore. Ahubwo se nabonye ahantu, ariko wamana mukiriya n'icyo twagiyemo, mugakiriya n'ibyo twakoze. Man, mwasirimutse koko, mwamba bari mugasirimuka mukamenya ko ikinyejana tugezemo umukobwa cyangwa se umuntu wese ashobora kwigira, akigeza ahantu ashaka, akikorera icyo ashaka, akijyana aho ashaka. Uzi ko mutuma twifata. BNB Kigali ni kuri 89.7 FM.